home, stay safe, stay home, stay safe. If you leave home, please ambara agapfukamunwa niba uvuye mu rugo igihe cyose ugiye mu kazi karekuwe. Abamotari bararekuwe, abanyonzi mwihangane mwoka byaramwe namwe muraza kurekurwa. Abanyonzi muri iyi minsi urabona n'umunyonzi ese ugiye mama ranumye kandi kiri mu kazi. Iyo ntabwo yose muri iyi minsi. Okay, with me a lot of vibes nguko dubyumva muri studio niwumva hano kuri tano yacu ya Galaxy TV Rwanda. Ukuma vibe ngingi ukabona link ikiganiro gisohotse ubundi gihita ureba byihuse, you know. Ugitureba hano kuri cyane noneho natangiye natuza abasaza, umwe abari iburyo bwanjye undi ari ibumoso bwanjye, baba banyikije ariko ndatwika. So gutwika ibishogoshogo se wabirenze. Sha Fox n'imbwa. Oh no. Yanwi karibuye. Okay. This is Galaxy TV Rwanda, Saja Fox ndetse na Cyubahiro Galaxy Peacemaker. My goodness, we are there in the studio noneho. Gukora iminsi nyine no kwidagadura ibintu tuba tuvuga sometimes nitubigira nituvuga blague nabiba birenze. Hari ukuntu tujye dusora nka link ugasanga umuntu atangiye kudukoma ibigambo nyine ibigambo bisenyagura gusa, ariko nyine this is a joke. Sometimes we be serious but nyine no kugira ngo ubuzima bwendere, you know. Hassan yo ase bimeze biti sabasaza ngiye mbanza kubasuhuza mbere nkuko mubizi, it's your boy the Fox. Yeah. Okay, none uyu munsi rero dore ikintu tugiye kubagezaho mwuka byaramwe. Muri minsi yiba hari ukuntu umuntu ujye ugira cyangwa umuntu akabwira ya ariko bro uri imbwa. Ya nta kintu amubwira umuntu akubwiye kuri imbwa burya subwirwa n'ikimbwa ko nta muriyo zongira n'ubundi rwasanga turi bamwe. Ahubwo twe tugiye kwabwira ibintu bitanu byatuma umenya iyo mbwa imbwihariyo. Okay, iyo munsi for this moment, iyo munsi turatwika. Iyo munsi Galaxy TV Rwanda mu Rwanda muri Rwanda tugiye kubabwira ibintu bitanu. 5 things that you can follow in order to be a dog. Ibintu bitanu wakora ukahita imbwa. Okay, iyo munsi noneho ibintu bitanu tugiye kubabwira, ariko nyine abatipe bashaka ko harimo imbwa wari ubitubwire. Gataramaga aho twe twahuye n'imbwa. Oh no. Iyo mbwa ninde? Ngabago torye zikishyura. Okay, iyo munsi none tugiye kubabwira ibintu bitanu twihuse. Ikintu cya mbere Hassan ni umuntu yakora akahita imbwa byihuse rwose, akahita imbwa pe. Imbwa gusa imbwa ivuga ati wuu. Ya ikintu cya mbere nyine cyatuma imbwa yuko imbwa original iri umuntu w'umugabo kubyuka ukombe safuriya ufite abana. Ibintu byakugira imbwa. Ubundi donc ariko nubwo tuba turi muri blags abantu bagotiye tuba abagabo sibyo. Niba uri umuntu w'umugabo, imagine umuntu w'umugabo in morning, umuntu w'umugabo wararanye n'umugore, umuntu w'umugabo ufite abana umwe babiri batatu, umuntu w'umugabo gubatse, umuntu w'umugabo usobanutse in morning, my goodness, in morning mwisafuriya. In morning. Ya harakantu njya kubakiraho akanuze ngo gukomba isafuriya mu gitondo. Simubaga gusa mu basore ugasanga umuzungu yifunze agiye kureba inkumi asezerwanye n'abana. To kintu kabisa. Okay, donc ikintu to be honestly nago nubwo wenda umuntu ashaka kuvuga ngo wabonye title ngo ni ibintu bitanu byatuma uyimbwa mukumva ko ari jokes cyangwa ibiki, ariko to be honestly abarimo ni ibintu biri serious. Hari umuntu ubyuka mu gitondo to be honest agakomba isafuriya, umuntu w'umugabo. My goodness, ariko abakobwa baragoye nk'umukobwa utetwa n'umutipe ukomba isafuriya. Ase mwe mudukurikiye kuri The Galaxy TV murabivuga iki? Ibyo bintu uvuga kora subscribe nushaka ubuntu nk'ubu bw'ubwenge n'ibindi nabyo turaje tukubwire. Okay, so ikintu cya mbere nyine urumva no gukomba isafuriya, habarimo n'ubutumwa to be honest bahungu, niba uzi kufite ikibazo cyo gukomba isafuriya rwose umenye ko rwose sajya tutaganira, ntago twasangira biere bro. Ntago hari abahungu ntago muvuze izina, ni umwe gusa mu bonzi. No umuntu usetsa cyane ariko yatari ntaseka. Byose yatari naseka timinizati yatakomye isafuriya. Okay, katuye ku kintu cya kabiri. Ikintu cya kabiri wakora rwose ukahita ukabimbwa ugashiduka hano ushaka gushiduka n'umurizo warameze, you know. Ikintu cya kabiri Hassan uriya nyine impamvu ari uri kubitubwira keshi nta kintu mwumva aho ngaho. Ugushatse kuvuga ko ndiyunga muri make. Nago wamenye ibintu byatuma ubimbwa, donc nago wabo bizi yaburimbwa kuko nyine
ubundi ngo iyo hari umuntu nawanga ibyo binuka umuntu w'imbwa nagaba yumva karimbwa I know that sibyo ariko nyine mwawe impamvu uri kutubwira ngo nagura imbwa umuntu w'umugabo nyine niyo mpamvu wabonye ibyatuma ubimbwa ukabyirinda sibyo se shot ya ikindi kintu cya kabiri cyatuma imbwa imwe mbere iko byahatari ikintu cyatuma imbwa ya original kuri umuntu w'umugabo ufite ubwanwa ubungana bityo ukararana na nyoko mbwira nawe oh no ariko nubwo yabisekeje for some side ariko nyine bibaho hari abantu barana n'ababyeyi babo ugapfumbata mama wawe ya tugomba dushyiramo na pause you know wifata hari umutipe urarana na mama we your mother my goodness your mother bath you begets you it's a great thing aho mama wawe wakubyaye ukarana nawe your mother my goodness your mother ariko kadushyiremo pause bakunzi ba Galaxy TV tugende gake to sleep together with your mother you are not a dog you are gonna be a mice ugiye kuba imbeba ntabwo wabimbwa rwose kuko ntabwo uri imbwa rwose kuko imbwa se imbwa irunda urugo ubundi ariko se I can feel it kurana na mama your mother sha nyine ibyo ni ibintu babisikije pe musore nimba uzi ko bikora nawe nkome sinkwibagiwe ibyo bintu bipoesha ikindi kintu navuga cya gatatu gituma imbwa ariko imwe byataye reba hari nk'ukuntu umuntu aba yifitiye akazi kugira ngo ushaka akazi ka ahubwo ukirirwa ujya kubura ngo warakize ese sha ubundi uzi yarakize iki n'imvunja n'icyo uba waravuze yeah about this thing bro hari abatipe bagira izi def ugasanga from morning up to night ari kugenda sura abantu hari abatipe nzi ngewe no muri hano muri quartier hano dutuye hano mugatsata no basuhuza ugasanga umutipe in morning arajya kuri station afite umuzamu w'inshuti ye bagende batere mabiri morning saa 12 saa 4 amaze kuganira no muzamu aratambitse jya kuri pharmacy hari umutipe wo gukora muri pharmacy w'inshuti yetu baravuze saa 5 avuye kuri pharmacy ayisajya muri gare haranyabwogo afite umutipe w'umudiski bana amwicaye imanda ariko uko diskinga okay arajya baracase iyo ni yambwa iri oji umuntu w'umugabo ni wa mugabo umenya kwihimbira imirimo akamenya cyakora akamenya ko agitekerezaho akamenya ko agipanga akamenya n'uburyo agisucceedinga to be honestly guys ni mukabimbwa tujye tubana n'abagabo simba yaha tugeze ku cya gatatu cya kane yes sorry ikintu cya kane cyatuma ubimbwa rubebe Hassan hotel kabisa nk'abatipu usanga ugasanga aragavura bafite mu maboko ku murenge cyangwa se ni secretary w'ahantu runaka aragavura 2,000 ku munsi cyangwa 3 so hanyuma ufanga gavuye agiye muri byeri cyo kiri muri cyo kwahica agiye muri byeri kugira ngo wenda yizigame ashyire kuri konte ye usanga nta mobile manager n'ikibazo umuntu w'umujyama for the first time wenda babaye imbwa atarana mana nuko akimara kugavura gutya atarayajyana no muri byeri wamaze kubimbwa you know uko umuntu w'umugabo wundi ugavura asibundi akantu ko kugavura yona tushaka kuzakavuga one day kuko nyene twebwe turi Galaxy TV ikinyamakuru tubana n'abantu day to day tubakorera inkuru day to day tubana namwe day to day tubashimisha day to day ibyo dukora ni day to day uwitwa Butera Knowless ndamusura ufite indirimbo yita day to day okay muyirebe kuri YouTube channel yarega tuzatubatwikira tugomba kuya tubatwikira okay ariko nyine to be honestly nta muntu w'umugabo ugavura mama we you know nta muntu w'umugabo icyo gihe babaye imbwa okay turasoza ndabana n'iminota iri kugenda igenda ariko nyine you know Hassan which the last one ikintu cyatuma yituba imbwa you be a dog you direct to be a dog ikintu cya gatanu cyatuma yituba imbwa Hassan ukitubwire tell us yeah thanks Mr. Sajya bura ikintu cya gatanu cyatuma tubimbwa asubuni hamwe abakunzi bacu nta na kimwe mwibuka mwagize na kamwe mutubwira nibura duhamagaye kuri nimero WhatsApp iri kuri ekara yawe watwandikiraho ukatubwira cyangwa se nakombere nambere banze kuri subscribe ubundi subscribe igutwaye iki karugukanda bidasaba umwaka ibyo turabivuga turangije uyu mutipa bari kumvangira ibyo bintu turabivuga turangije ahubwo ngiye kambibwira ikintu cya gatanu kishobora gutuma umuntu ahita bimbwa you know ubundi iyo uri kuvuga ibintu byiza cyangwa iyo uri kuvuga ibintu bya ngombwa akenshi ushyiramo niba ngiye kuvuga ibintu by'ubwenge mvuga gake kamvuge gake wongeze volume cyangwa byihorera so ikintu cya gatanu gishobora gutuma bimbwa ni ukutagira icyerekezo
you know about this. So tujye tugira ibintu blague kuko turi urubyiruko tuba dukeneye iterambere. Hari bamwe maze gutera imbere, nanjye sindatera imbere ndacyakora, ariko I have purpose. Kutagira icyerekezo brother, let's live to laugh, katureke guseka tugira ibintu serious. Kutagira icyerekezo, ndasoza kuko ninjye uzanye idea. Simba tubwira kutagira icyerekezo. Hassan, how you feel it? Cyambere kutagira icyerekezo usanga nkatwe nk'urubyiruko ugasanga afite iwabo bafite icyerekezo ariko we ntacyo afite, sibyo? Ikintu cyambere urubyiruko mudukurikiye mubanze mwumve kuko ufite iwanyu gwawe utifite ntacyo bikumariye, sibyo? Icyo kintu ubonye gira icyo gikoresha, sibyo? We gutekereza papa cyangwa mama wawe gusa, uramutse ufite muri aka kanya kari imbere byagenda bite waramenyereye gutamikwa, kwasama umureko murawuzi, kubera nk'itana kinyoni cyangwa se umureko ujya mu kigega. Okay, thank you bro. Thanks. Ya nyine nanjye ikintu mbivugaho ngaho, bareke kubimbwa abavandimwe, reka kubimbwa ibintu byo wasama ngo bagutamike. Ese sha nubura ugutamika uzabigenza uti? Nkwibarize muri bracket tunazireke tuba turi kuganira, ariko n'ibintu bari serembe man. Naho no gambere mbonye asa na serious. Okay. Yeah, donc icyo nabwira rubyiruko abanyarwandakazi cyuki z'u Rwanda, niba tuvuga kubimbwa ntago tuba tuvuza abahungu gusa n'abakobwa babimbwa, ntago ari imbwa kaza. I'm sorry. Baba donc ikintu dushaka kubabwira ngiki, brothers sisters, you have to have a purpose. Hari umuntu ufite impano ariko akabimbwa, you know, niba ufite impano yawe menye kuyikontrola, menye kubana nayo, sibyo? Menye kubana nayo, umenye kukontrola ibintu byose ukora umunsi ku munsi, umenye kubitekereza, sibyo? Kubera ko nago wakora ikintu utagitekereje, utagipanze ngo kiri cyo kikumarira. Niba ufite impano panga uburyo uyikoresha, wipfusha ubusa impano yawe. Ubundi baravuga ngo mu buzima bwa muntu, ngiye kuvugira ijambo risorezo ndi na serious, mu buzima bwawe uzakurikira inzozi zawe, ibindi bintu byose bizagukurikira. To be honestly, kora subscribe niba utarabikora, ukore like, share, kunkuru n'ibiganiro byose Galaxy TV Rwanda mu Rwanda muri rubanda tukugezaho. Nitwa Sajya Fox Simba mu Rwanda muri rubanda.